Yes, inshuti bakunzi ba channel Deneze Vari TV, muraho, amahoro y'Imana nabane namwe. Ndabasuhuje kandi ndabishimira tanu kwa tanu. Reka mbifurize ishya n'ihirwe, amahoro y'Uwiteka abane namwe. Ndabakunda cyane aho mugiye muri hirya no hino ku isi. Reka mbashimire, mbabashimira kandi mbifuriza ishya n'ihirwe. So mbibutsa gukanda subscribe kuri channel Deneze Vari TV, mbibutsa kandi kugenda mudukurikirana tanu kwa tanu aho muri kugenda muri hirya no hino ku isi. Reka rero suhuze abakunzi ba channel Deneze Vari TV, suhuze abakunzi bacu aho mugenda mwumva video mukazirangiza, aho mugenda mukora subscribe, aho mugenda murayikinga. Reka Uwiteka abishimire. So, nk'uko mubibona rero kuri channel Deneze Vari TV, muri studio dufiteyo umushyitsi. Reka uyu mushyitsi rero dutangire atwibwira. Ndabona afite ibineza neza byo guseka no kunezerwa. Uraho neza? Ndaho neza. Yesu nashimwe. Ahimbaza. Amakuru? Amakuru ni meza. Wari wadusabye uti muzaze abanyamakuru ba channel Deneze Vari TV, hanyuma mugire ubutumwa mbaha. Uyu munsi bwakeye bute, bwaramutse bute iyo iwanyu? Umunsi bwakeye neza. Gake kacu ni amahoro. Nta birenze. Zamura ijwi, nta birenze. Ubwo nta birenze nyine ni akantu uhise ukubitamo. Okay, hanyuma rero wakongera kwibwira abakunzi ba channel Deneze Vari TV? Amazina yanjye banyita Ndacyayisenga Beatrice, nkaba nifuje gufatanya namwe uyu munsi wa none. Uyu munsi waje kuri channel Deneze Vari TV. Channel Deneze Vari TV ujya uyumva, ujya uyireba, bimeze gute? Njya nyireba, narayikunze cyane. Warayikunze cyane. Hanyuma rero mu bisanzwe usengera hehe? Mu bisanzwe nsengera kuri ADEPR. Muri ADEPR. Hanyuma utuye ubu ngubu ahagana he, ahitwa ngo iki, umudugudu w'akarere kahe? Ubu ngubu ntuye mu karere ka Gasabo. Ndi muri Rwenyana ku Bizibiti. Okay. Nyuma rero kandi kavukire se niyo yaho cyangwa wari wagiye mu butembere? Kavukire ntabwo ariho kavukire yanjye, ni Igicumbi. Uyu munsi wa none ndi inaha ku bw'akazi. Uri mu kazi. Okay. Hanyuma rero abakunzi ba channel Deneze Vari TV bagukunze cyane kandi bagiye kukureba kuri channel Deneze Vari TV. Hanyuma ubu wabazaniye akahe gashya mu magambo make? Wabazaniye akahe gashya? Wari watubwiye ngo nzaze tukutemberere hanyuma tubwire ubuhamya. Uyu munsi twaje rero, ubwo nsinzi niba ari bwa buhamya wari ugiteguye cyangwa se atari bwa buhamya. Yes, nk'uko mubibona rero.